Nguhaye ikaze wowe tugiye kubana, aho nshimira wowe wafashe umwanya wawe ugakora subscribe, ukaba unafata umwanya wawe ukadukurikirana umunsi ku wundi, uko dushyizeho videwo ukaba witeguye kuzireba, ndagushimiye uri umuntu w'ingenzi cyane. Hano rero ngiye kukwereka uburyo telefone yawe ishobora kuba yagufasha mu gihe waba ufite nk'akantu k'akarori bitagusaba gukodesha ibyuma cyangwa se ukaba wifitiye radiyo yawe ivuga cyane, ushobora kuba ukeneye mikorofone yo gukoresha ariko telefone yawe ikaba yabigufashamo. Urajya muri Play Store nk'ibisanzwe, uradawunilodinga ino apurikasiyo ngira ngo muri kuyibona, super microphone ngira ngo muri kuyibona ngiyi hano nyifitemo, iyi apurikasiyo ni ingenzi ikora neza cyane, ushobora kudawunilodinga mayikorofone zigiye zitandukanye zikorana na telefone uko bitewe n'ubwoko bwa telefone yawe waba ufite, icyo ukora uraza urabanza ukayinsitara muri telefone yawe, ukimara kuyidawunilodinga uraza uyifungure, nurangiza kuyifungura utegereze, iraza gufunguka ifite paji imeze gutya, hano ikiba gisigaye ngira ngo ni ukuyikoresha. Uraza gufungura Bluetooth wenda ya radiyo yawe uraza kuba ufite uri gukoreshaho, nurangiza hano urataninga oni, hano hejuru ya Bluetooth ngira ngo barahita bayigusaba, ariko kubera ko twebwe tutagiye gukonegita, reka mbyihorere ngira ngo wowe uraba wabibonye, dusubire inyuma gatoya, duse nk'abashaka kurikodinga. Hano reka ntaninge ofu wenda, ndakuza nkafungura hano, hano yo ntaninze oni hano, nkaza gutaninga nanone oni hariya, barahita bansaba kuvuga ijwi ritangire kugenda. Hano wenda urabona ko naba ngiye gushaka Bluetooth ngiye gukonegita kuri radiyo. Ifunge nta kibazo, uraza kujya ufungura hano uvugire muri telefone, ijwi rigende rihite rigera muri ya radiyo yawe iri kuvuga cyane, ubashe kubwira abantu icyo ushaka kubabwira, nimba ari ikirori gito wakoresheje, babashe kukumva bitagusabye gusakuza cyane, bitagusabye gushaka ibindi byuma byagutwara amafaranga kandi hari ibyo wifitiye mu rugo iwawe. Ndagushimiye rero ko twabanye, nkwibutsa gukora share, ukore subscribe, ukeneye kwiga gukora isabune ni hano kuri ino channel, ukeneye kwiga ibintu bitandukanye turakomeza kuri ino channel, rero ndabashimiye muri abantu b'ingenzi cyane, cawu cawu.